Yes, ngo ikaze bakunzi bacu. Nitwa NSHOGOZA Benwa na YouTube channel yacu NSHOGOZA Benwa. Ndi kumwe mu director rero uri kuyobora amafilimi menshi agiye atandukanye. One bashi bamuzi nka Kanyotall vipi? Fresh sound. Kuyobora filimi yitwa muri iyi minsi turimo turakora akitwa Intimba ya Mama. Karaka filimi ko nabone kabirimo neza man. Shaka birimo fresh ni nanjye wanyemereyemo roro dore nanze kwiyogoshesha. Leta ngukubitamo akarore karyoshye cyane kabaviye. Okay, kabasaza nkanje. So, mfite ibibazo nshaka kubaza nka bitatu. Nubitsinda ndenda guhenda. No wahala narebe kabisa ndahari. Icyambere. Gisoma Bibiliya. Rimwe na rimwe. Ndi director Omar ubwo marumva riri buhure na Bibiliya. Okay, ntacyo ariko ibyo byose nigeze kubyumva. Okay, gace cyane. Urambwira uko wabyumvisha. Gace cyane. Uribuka Yesu ko bamubambye. Nta muntu ubwo wabura umusiriya muri iki ibi bintu wabura ko butabizi. Yesu baramubambye. Niko mbyumva. Umusaraba niko byumva. So abwira Petero ko isake itarabika gatatu amwihaka apu ndumva ubizi iriya sake yariyande. Kabanza toto nugatsinda inote 10,000 yatabigereza. Niba ukibitekerezaho kankubaza ikindi. Sibyo? Dufite uturere urabizi ariko nayiburenge umujyi wa Kigali burasirazuba n'Iburengerazuba byose intare 5 zose urazizi. None hari akarere kitwa Nyaruguru. Kandi kari mu majyepfo. Kari ku marayiki. Kinyarwanda kijemo mate. Nabwo biranze kari ku marayiki Nyaruguru mu majyepfo. Kitwa Nyaruguru kandi kari mu majyepfo. Ubwo nago bakomoye ku majyaruguru nyine. Ago busy one. Byagoranye pe. Okay, kibazo cyanyuma cyo kiranoroshye. Yego. Sibyo? Ifi wana ifura uraziriye cyane. Zuri no mu bantu bakunda amafi zatari. Buri ifi bavuga ko iri mu nyamaswa yibagirwa vuba. Ushobora gutereramo imitego. Kavuga ati kabwirana ati kabaye. Mu masegonda wamara gufata imwe wakuramo. Tayari n'ubundi ifi zikagaruka ati imari irabonetse. Tujye guhiga. Ni iki kizitera kwibagirwa gute? Ni umucanga mwinshi. Guys, nasimbukira kuri comment utwandikira tubwire tese akarere ka Nyaruguru kamara iki mu majyepfo. Kino tubwire ngira sake Yesu yabwiye Petero kira inibika gatatu arabamwiyakanye yariyande. Gatatu ifi niki kitera kwibagirwa mu masegonda atarenza 5. Abagenda badusubize nje rwose arayamanitse Kanyotall. So nkubwira ngo niba utarakora subscribe mwana uri gucika kuko hano tuba dufite amafilimi ibiganiro ubusesenguzi bw'amafilimi yagiye atandukanye amakinamico n'imyitozo y'abantu aho bigira gukina filimi ndetse n'amakinamico ukareba ukuntu biba bimeze za monologue zigiye zitandukanye zikwigisha gukina filimi ndetse n'amakinamico kumenya acting runaka umujinya agahinda amarira ibyishimo zose zigiye zitandukanye. So kuri subscribe ujye kudukurikirana uzagenda ubona nyine filimi zigiye zitandukanye. Nk'ubu twifitaga filimi keza kitwa Gahinda ka Benwa kama stories agiye atandukanye. Musi tugakora ku Gahinda ka Benwa umugore yarananiye ejo tugakora umugabo ari ikibazo ejo tugakora mu rugo ari ibibazo. So izo zose stories zose ujya no kurikirana kuri NSHOGOZA Benwa kuri YouTube channel yacu. Yes, tumubwire ngo murakoze cyane. Kanyotall wakoze rero. Wakoze cyane NSHOGOZA. Fresh ari. Kwa hell msaza. Ndega ndavuga ruvunda nagira ngo urugoryo ariko wagiye man amazi mu gikomba gutwara iki kugeza ubwo uri nakuyamenaho ngo
Ntabwo nari nzi ko uri umugome bigeze aho ngaho. ngo hari ikintu nshaka kukwereka kimwe muri iyi minsi, njye wakoroye ariko uraza kumenya ngo njye ndi umugabo w'urugo cyangwa ndi umugore. Twegeye babahaye ijambo, babahaye intebe mukayihagararaho. Ese mwazagiye kubaza umubyeyi wazanye ngo babahe ijambo, muzi icyo bisobanura? Kwa kugira ngo mwige mukore mureke guhezwa inyuma nk'abandi. Ariko mwe mwahawe ijambo muhitamo, babahaye intebe yo kwicara muhitamo muyuriraho mwicara hejuru, muhagara ku meza abantu bariraho ushaka. Ariko uraza kumbona bitinde kabiri ndagusubiza iwawe ndongora umwe. Umva neza, ubu nyumva ntiyumva. Ugeze unsobanukirwa ngiye kugushaka. Wemba